Rwanda ikiganiro ni Let Them Shine uyu munsi ibigambo amagambo araza kumukira ibikorwa byinshi dufite umwari hagati yacu mbere kwa twibwira njyewe ndi Mutamba ndi kumwe na Claire Mbazende. Let Them Shine uyu munsi rero ntabwo bisanzwe ni umwari twakiriye murabibona mutegura afite metero mu ijosi yes baratabibwira cyakora ni karibu cyane kwitibutsa abandi murakoze cyane Juliet yego twakiriye nde amazina yanjye ni Umutoni Grace nkaba nishimiye kuza kubaganiriza nanjye kuri TBT Rwanda nje kubereka ibyo nkora ndi umu fashion designer. wow ni umu fashion designer aradoda umva turafite ikintu cyitwa surprise uyu munsi namwe ntagara amagambo gusa nkuko muri Let Them Shine maze kumenyera tuba dufite ibikorwa mwana n'umukobwa aradoda agiye kutwereka ugiye kutudodera iki ngiye kubereka uburyo wakora agatop utiri ukoresha imashini yo kudoda kandi ukaba wakambara ukagenda mu nzira kandi noneho arabikora live agiye gukora agatop Claire Mbazende ntabwo ari kudafite amagambo duba twatangira hanyuma ibindi n'utsaga kubiganiraho mu kanya gatoya ariko reka mbanza atwereke bigenda gute uyu muntu ujya kudoda agatop ahera ku kitsi ni ijosi ni ibiki njyewe sindadodaho n'igipesu basi badusubizeho igipesu barakidoze muri kwishuri ntabwo babigisha kudoda ibipesu barabigisha byaranze wow njyago twatangira yes okay mu kudoda aka gatop exactement ikintu ukeneye cya mbere ni ibipimo byawe ugomba kwifatira ibipimo cyane cyane ibipimo byo mu bitugu abatayeri benshi ntabwo bakunze kubifata ugasanga aradoze ahangaha bivuyemo nabi ni ngombwa cyane gutangirira ku bitugu warangiza gufata ibipimo by'ibitugu ugafata ibipimo byo mu gatuza warangiza gufata ibipimo by'agatuza ukajya mu nda n'umuzenguruko w'akaboko ni ngombwa cyane kuri iyi top ngiye gukorera Claire ndakenera ibipimo by'umuzenguruko w'akaboko ndetse no mu rutugu gusa kandi iyi top iroroshye turayikora mu munota umwe gusa mu nda ntabwo turi bubikenere nimugire ikibazo umva agatop ndaje ndakambara mu kanya baraza kukabona mu kanya yes twatangira ubwo barapima amaboko n'ibitugu hano bari ibigo bagiye kumpima bebe ikindi cy'ingenzi iyi top ngiye gukora ni ngombwa kuba ufite tisi irimo stretch nibwo bivamo neza kugira ibashe gukweduka neza cyane cyane ku muntu nka Claire birumvikana ibaze ko atari bupime no mu nda okay Nakanya kukuri. Tugiye kwambara. Umukanya kukuri. Okay, ishyiramo amaboko. Wow, I'm telling you. Oh my goodness. Ubu top ikaba yaragiye. Nta mashini, nta rushinge, nta dodo. Yeah. Can you guess? You see?
inyuma nk'uko mubibona kubera design nakoze inyuma ni harehare gutya, imbere urabona ko ari hagufiya. Top mu minota umwe ndetse turengeje umunota umwe. Wow. Iyo uzi kudoda uhita uhina ahangaha, ariko ntabwo ari ngombwa kuko iyi tisi yacu ntabwo itakaza utudodo mu tisi kuko irimo stretch, rero wayikora bisanzwe. Wow, umuntu akabona nyine wambaye neza. Rangiye ubu noneho tugiye kureba tubaze Grace bimeze bite, yatangiye gukorera hehe, atubwire n'ukuntu ibintu byose byaje mu bumenyi bwose, natwe base atubwira ngo turajya kubyigira kuko akazi karaguze bari. Wow, mu kanya gato cyane. Umubyeyi kamera indiho iriho iri kugaragara ko twambaye guturuka kuri Grace fashion design Tony Grace. Wow, ni tuvuye gukora top mu minota umwe n'atari ibiri. Icyo kintu byonyine bidufashe, nta rushinge, nta mashini, nta ki. Man, people are talented. Rwanda has talent. Yes, jewe hari igihe njya nibaza ibibazo by'impano byeka tubyihorere. Icyo tora tukibaza impano dufite byaranze. Wow, twakire rero Grace, ni karibu cyane none kuri TV tumaze kudukorera agashati. Grace ubundi ni muntu ki, akorera hehe kugira ngo n'umuntu ushaka ibyo ukora abone n'ahantu yagusanga? Murakoze. Ahagana he uko ese ni ibi byonyine ukora? Mambi ntago azi kuvuga mwana. Amazina yanjye ni Umutoni Grace. Nkaba mfite brand yitwa Tony Grace, tukaba dukora imyenda. Tukaba dukora imyenda ya made in Rwanda, tukayicuruza, tukadodera abantu par commande, tukanigisha kudoda. Nkaba no kuvuga ngo mufite atelier? Yego. Wow. Yego, ni atelier de couture. Turanacuruza. Mubikorera hehe Grace? Tubikorera i Gisenyi muri Rubavu, ariko no muri Kigali tuhafite shop haya kuri KBC. Umuntu ukunda ibikorwa byacu waba ashaka kuduteza imbere yagenda akareba akajya kuduteza imbere. N'umuntu uri kure turaderivaringa. Wow. Noneho for your information, ntagaraka ko nyine nambaye ni n'uyu muteguro mubona ariho ndagakano yidodewa. Nabonye ariko yazi n'ibintu by'ikapu byinshi. Cya gikapu kirimo cyari abantu zani Kigali. Yego, hari abantu nzaniye b'abakiriya bakoresheje amakomande, nari mbazaniye imyenda yabo bakoreshejeho komande, ariko nkaba mbafitiye surprise. Nyuma y'ibi ngibi hari n'iyindi miteguro Kandi dufitiye ya Juliet na Claire. Oya so yakanye naka Juliet mugari n'amazina you can't never. Banyarwandakazi n'ubwa mbere mpawe kado nubwo ntazirimo. Wow, n'ubwa mbere nahabwa kado atari kuri no kuri anniversaire. Tony Grace made in Rwanda. Wow, Juliet Mutamba. Twemera kuzireba mbona Yego, mwazireba. Ni hariho amazina ya Claire na code kugira ngo hato tutabyohereza bikayoba kundi muntu. Haba hariho na code number na numero de telefone za. Nakano kanuse kumana nako ni made in Rwanda. Tunatwora tukikorera tunatwo turatwikorera. Utu tugozi ni mu bisigazwa by'ibitenge tuba twakoze aho kugira ngo mutujugunye tukadukorera amazi. Wow.
reka ngiye ariko ngiye kukubireba yitaye ngo ni biki tubanza bishima ubundi ngenda kuramo nyuma kuko you can't do it. aka ni agakitano ni agakanzu kanzu nasi ibipimo bya Juliet urabizi oya tureba n'umuntu mu buryo ateye nkahita amenya taye ye nkahita mudodesha ntambare none urakagana ikibazo byarashyuha none se sheri urakambara kuri kamera nase ngiye ikintu ndi kwibaza urabona gifite size nini kugira ngo urebe umuntu kuri kamera uvuge ati kandi ko mbibonera gukwira irankwira kuko ni kinini ubibwirwa n'iki umuntu mutarahura kuko Juliet ntekereza mutari mwahura na rimwe ni ubwa mbere niso bitekereje gute kudari twavuganye ejo usabye wabikoze ryari kugira ngo nyine uvuge cyangwa wari warasanze warayikoze okay my color you can't see munyihanganire n'ubwa mbere mpawe aya macouleur aya ma printings agezweho cheetah n'izi ngizi za ona pesa cheetah ni cheetah na pesa wewe hamwe n'aya ma printings ya yutu zebra na ma printings agezweho I know right en fait mu kudodera umuntu mu kumukorera turebana n'ukuntu umuntu ameze n'ikintu ashobora gukunda n'ibyamubera mbese warandebye kureba ariko nibyo ndayikunda nuko ntagira umwete uri kumva me you are talented wabikoze nka ryari ibi ngibi nabikoze ejo nuko wabikoze ninjoro kuko twafanye ejo bundi twafanye ejo wabikoze ejo en fait mfite equipe nini y'abantu dukorana ntabwo ari njye udoda gusa mfite equipe nini y'abantu dukorana badoda ubwo rero ku buryo iyo umuntu akoze commande cyangwa dushaka gukora ikintu bidufata umunsi umwe gusa bikaba byarangiye wow tuvugisha ukuri ku bantu murimo kureba muze kujajinga sibyo kamera muyishyira iyi kanzu muyigereranye na zino made in Rwanda zinzi umunyihanga nta muntu ndi muvuga amazina ye dore ko n'abagore beho nawe ngiye kuvuga ariko muri iyi kanzu nangahe tuvuge nyine ushaka kuyigurisha iyi kanzu tuyigurisha 20,000 francs ibihumbi 20 ariko ni nziza bayida bireba ni keza aha hari ibyo nabonye by'ibiciro bya made in Rwanda nashaka no gutekereza byagura ibibanza ibihumbi 100 ukaba mwenda ibihumbi 100 ukabasemana nyagasani ni ikibanza ngiye kugura ariko hano kwa Tony Grace ubona ikanzu nk'iyi ya tisi nziza kumbi 20 noneho ikindi ntago ari ibintu bagupfunyikira ngiye buriya navamo umucuruzi mwiza ko nzi kuvuga umwenda ntago ari bya bindi bagupfunyikira umwenda ukawugura ukaza gusanga uriho plaque y'inshinwa nimba babyita plaque nimba ari perike ntago mbizi hano hariho Tony Grace made in Rwanda umwana w'umunyarwandakazi made in Rwanda gosh ako sinangira ko nanjye bakiza wabonye Tony kandi reba umva notice kano ni wa mwenda udapfukagurika jeez man actually amatop tuyagurisha 8,000 araya 8,000 15,000 gutyo biratandukanye afite ngewe icyo nashakaga nuko umunyarwandakazi cyangwa umwana w'umunyafrika yajya yambara imyenda ikorewe muri Afrika atiriwe ajya kugura caguwa kandi atanahenzwe nubwo mvuze ngo iyi top ni 8,000 hari izo tugira z'ibihumbi 3 ibihumbi 4 bisanzwe rwose ku buryo wakagura ukajya ukambara utewe kujya kwambara mwaka wambaye nangahe cyane akangaka nambaye kagura ibihumbi 15 ariko biterwa na tisi tisi ni igenda ihereza valeur none se Tony uko unumvisha uvuga umwana w'umukobwa ntabwo udoda iby'abagabo abagabo en fait ndabadodera ngira n'abakiriya b'abagabo kuko hari nk'abamama ndodera bakaba bakeneye kudodesha birumvikana
ariko n'abasheri nabo murabadoda n'abasheri y'abafiance shaka tuntu dusa tugize nyine tumodeli dusa reka mbe ikindi kandi namukundiye ntabwo ari adoda ibintu byabasa bose gasho udashaka kubona ino nuza ntabwo ijosi ryariri nowe ijosi niri ijosi niri bantu n'amajosi abiri ariko I don't know kano kajosi banza ari shoda igenda iramanuka actually to designing still iri unique kuko abantu baba bafite imbogamizi yuko yakwambara umwenda akazawubona n'abandi bantu benshi rero tura designinga kano gafite copyright hakubona Cotoninique honyine wow merci Cotoninique bravo Tony Grace abanda muhimbi reka twinjiye mu kiganiro Cotoninique no kongera zumva nimuzamwibye izina ry'abandi wow Grace reka noneho twinjiye mu kiganiro neza ibi bintu urabona ni ibintu nibaza wabitangiye ryari wabitangiye gute igishoro capital ku mwana muto nka ubundi ufite imyaka ingana Mfite imyaka 24 nini akasuko ko nk'iki gihugu tuzakibamo gute muri myaka 24 after 10 years aradoda nusha turaho gusa dusazi yose mwana narasoya wow ufite imyaka 24 nari si ibintu bitangiye gute capital wayikuye twege ko dufite ikibazo abantu benshi abana b'urubyiruko cyangwa nagakoze ibintu ariko capito nta gishoro igishoro ni ngombwa kujya gukora ikintu nta gishoro rwose biba bigoye ariko ikintu navuga cyo nta kintu kitakorwa kwa nta kintu kitaba successful mu gihe ugikora uba persistent no giving up kuko ibintu byinshi bipfira mu giving up mu kubitangira nagiye nkora uturingo dutandukanye kuko nize muri Fawe Girl School nagendaga nkora amaherena amakarte postale ku munsi wa visite nkabigurisha ku babyeyi byaje guteze wasanze ubwo bifuka nyine usanga urabifite actually ni kwa kundi impano umenya ko uyifite mu gihe ukora ikintu gikunze ukanagikorera ubuntu bikazageraho kumva umuntu araguhamagara arakubwiye kinkorere muhereza amafaranga aho ngaho niho uhita ubona ko cya kintu cyakuviramo akazi en fait gukora amaherena na carte postale nabitangiye mbikorera abagenzi banjye nko kubahereza cadeau ku ma anniversaire for free muri fa no bigeraho barabikunda cyane ku buryo na bagenzi babo bazaga kundeba bambwira ngo turakwishyura udukorere ubwo nyine nibwo byambiriye ubwo carte postale wayigurishaga nkangahe carte postale nayigurishaga 300 wow c'est bon 300 ku ishuri 300 uduherena 500 amaherena ni 500 ariko kwa kugira vision yo gushaka gutera imbere yaranguza abantu anglo boni mu byinshi biri kuza okay nkarara amajoro nkora amabiju nkora amakarte postale nkayaranguza anglo mu bwinshi mu bwinshi ubwo niho havuyemo amafaranga en fait ari igihe ukora ikintu ukabona kiri kugenda neza ukabona bitangiye kuba boring ndavuga kuki ntakagura ngo nkore design iri nyayo nibwo natekereje mu kujya mu by'imyenda hari umuntu wari ufite imashini ku ishuri akajya yintiza umuntu wari ushinzwe kugabanya imyenda y'abanyeshuri yari umutayeri wo ku ishuri ryanyu ukajya ujyayo kudoderaho nta muntu wabikwigishije oya ntawe twanakatiraga hasi mu bitaka mu bitaka hasi kuko nta table nari mfite ikintu yanyemereye gusa imashini kandi sinari kujya mu maklase ntabwo byari byemewe ari projet extra scolaire ubwo niko nagiye mbimenyera muri en fait nagize abana twigana bankunda kandi banshyigikiye n'ikigo kiranshyigikira Fawe ni ikigo cyiza baransapotinze cyane ku buryo
byatumye ngira imbaraga ndazamuka naho ngaho byari none se ntabwo ndimo kubyumva reba iriya design wakoze ikanzu urebe kano gato urebe kano kandi yambaye ibyo bintu byose warabyigishije wowe ubwawe wenda kugira ngo ngufashe birashoboka ko impano wari uyifite ariko ukavuga ati wenda nayikuye kuri YouTube najyaga njya kuri YouTube nkareba ukuntu badoda bakata nk'aka kaboko byaje gute kugira ngo nyine kuko ntabwo ari ibintu wabyutse ngo wabirose wabona yanabirose aratubwira nta shuri nariko bigeze nta hantu hamwe wigeze bidefera actually nta na hamwe ibyo ngibyo muvuze byo kuroda oya kuko two mfite twose ari ahantu runaka nagiye kuvoma reka ntibwire okay ukuntu bimeze ibi ngibi mu kubyiga en fait mu kujya mu byo kudoda ubutayeri ni akazi gakomeye gasaba kwitanga cyane pe cyane ubwo rero umunsi ku munsi nageragezaga kunguka ubumenyi bushyashya ukabungukira hese mu gukora experience nko gutya kuko ntize coupe couture en fait nize math physique muri université niga business management coupe couture nta hantu nigeze nyiga ahubwo nk'umukiriya yarazaga ashaka ko mudodera umwenda en fait nagize amahirwe famille iramfasha ibonye ko mfite talent bamfungurira ahantu imbere yo mu rugo maze kurangiza amashuri najya ndodera bantangira amafaranga yo gukodesha iyo nzu njyamo ntangira kudoda nko ku gishoro cy'angahe kazi ubwo navuga ko natangije nk'ibihumbi 100 icyo gihe ngiye gusura aho ngaho ndamupima en fait muri couture ukuntu nagiye mbimenya byo Juliet ari kumbaza narebaga umuntu ateye gute ateye gute ni igiki cyamubera ndashyira pense hehe ndakata hehe gutyo muri uko kugenda mbikora ngenda menya types z'abantu batandukanye na body zabo ku buryo ngewe ntabwo ngendera ngo ku mategeko ya couture iyo ndoda hoya ahubwo ngendera ku cyabera umuntu iyo ndoda niyo mpamvu usanga style yanjye igenda ivariya mu buryo bwinshi ikindi rero watubwiye ko wize kuri fawe ku Gisozi noneho ubu tuvugana ukorera muri Gisenyi ni kubera iki wavuze uti reka njye gukorera muri Gisenyi niho haba amafaranga ese Kigali byari bigukomereye byaje kugenda gute kugira ngo business yawe yerekeze Gisenyi actually ukuntu byaje kugenda Igisenyi niho mu rugo niho ntabwo mwari mubizi biragaragara abana b'Igisenyi I know right abazi gukina imipira abahanzi ibiki gusa nyine reka nkubwire noneho ndakumfirime byabereye abantu bakora ibintu batarabyize nabo babikora neza iyo usohoka kabiri hera kuri element ni umuproducer arabyize wabyigishije uyu nawe ni umudozi wabyigishije tu we arakureba akareba ukuntu uteye mwabonye agakanzu yazaniye urabona ni style yanjye tuzakora ukambaye urebe n'akanuza n'agatope yakuzanire ni style ya Claire ubwo ntabwo nzi ukuntu yagiye akabitegereza kwibaza ukuntu yarebye huye neza nukuri vraiment ntabwo baza tutanamushimye none guys reka mbwira umuntu ashaka imyenda ari Burayi cyangwa muri Amerika bigenda gute umuntu ashaka iyi myenda yacu ari Burayi cyangwa muri Amerika turabyohereza kuri DHL ku buryo hari n'abakiriya benshi baba ari abanyamahanga wenda ari abakongomani se cyangwa ari abo muri Cote d'Ivoire ku buryo bafata amatisi yabo bafite kuko bakunze kugira amatisi bakayatwoherereza tukabadodera natwe tukongera tukabohera tukabyohereza Cote d'Ivoire Congo Cote d'Ivoire ahantu amapetrole wenda wenda tukiri aho ngaho hari umuntu ushobora kuba agiye kureba iki kiganiro atazi wenda ngaraza kugushakira hehe yakunze ibintu byawe ukoresha imbuga nkoranyambaga urazibabwira ubabwire niba hari n'ahandi hantu yasanga ibikorwa byawe
ubundi urebe ngo barakwemera. oya numva umwana agomba kumubera umukiriya wow 24 years my friend niba ntacyo twagezeho turarerwa no kwa Persia turishimira ibyo abandi bagezeho nakundi igihugu kimaze gutera imbere abana batera imbere tubwire social media basangaho class okay social media basangaho hari Instagram nitwa Tony Grace Brand ugomba kongeraho Tony Grace Brand ni kuri Instagram ubundi kuri YouTube okay YouTube channel okay YouTube channel aho nigisha tricks utuntu nyine two kudoda nifasha abandi mu kumenya utuntu twinshi yaba ari no gukora ama plants Nge am your first customer. I'm telling you. N'utuntu twinshi ngenda mbigisha kuri YouTube. Oya, turi tubwira impano zawe zose. Banza uzivuge. Iyanda. Ushaka ari n'umudensa. Wapi ntabwo ndi. Unoza makeup artist. Wapi. Oya tubwire impano zawe. Impano zanjye ni ibintu bijyanye n'imirimo y'amaboko. Aho mba mpari. Yego mba mpari. Ya mbere numvishe byose ikintu cyari cyose kudoda kuko n'amaperike urayadoda ariko amaperike ntabwo mbikora nk'akazi ku buryo nayagurisha ikintu ngurisha ni imyenda amaperike ni nk'amasuje mba mvugaho kuri YouTube channel ikaba yitwa Tony Grace gusa yego ubwo nigishaho no kudoda umuntu ushaka kugira notion umuntu ushaka kuba creative na moto yacu ni be creative ya geneza kweza mwana wanjye ya aisha badishura hoya pe ntabwo bishyura ahubwo mfite abastajeri benshi ubu ngubu en fait kujya muri YouTube nuko abantu bo kwigisha babaye benshi ndavuga ndabirenzane bigishirize kuri YouTube reka mbigishirize kuri YouTube kugira ngo nuko mbimanage ahandi mwambona ni kuri Facebook ni Tony Grace naho gusa wenda nimero zacyo za kuzishira nimero zanjye ubwo z'akazi ni 078 62 ziraza no kuba ziri hasi uraza kuzibona kuri comments udukurikiye Instagram ye niyo itandukanye n'ahandi hose ni Tony Grace Brand ahandi hose ni Tony Grace. Tony ndashaka kugira ngo tubwire udushishikarize nk'urubyiruko ushaka kugira ibintu Tony yahereye hehe wewe tugiye kwatanyije nka 100,000 wahereye ku ishuri ukorera ubuntu ugeraho gurishaniza amakate poste hajya mahera yagurishaga ngaho 500 yari yihagazeho nuza kate poste zabaga twasa bigeraho ngaho mu rugo bagutera inkunga utariza nk'icyo kibumbijana uyu munsi abanyekote d'Ivoire ndetse n'abakongomani bohereza amatisu kwa Tony Grace kugira ngo badotere uyu munsi tuvuge nka Tony ntago ari wihangane ntago ushaka kwinjira cyane no kugira duhereze abandi bantu nk'umwana hari uvuga ati nashaka umudesigner hari ibintu abantu basuzuguraga kera ngo ndetse nawe umudozi inshuti yanjye kuva umuntu ngo nawe umutayeri ukumva nyine ni ikintu abantu basuzuguye uyu munsi Tony ari ku ruhe rwego tugende kuri ibyo byagiye bitambuka uyu munsi byigura umuntu aje akavuga ati Tony shaka kugura iduka ryawe wamushangana umuntu aje akavuga ngo agiye kugura iduka ryawe cyangwa baragaciro k'iduka nk'uko uvuga ati mfite ikibanza wenda sinigurisha ariko byigura kugeza uyu munsi ufite agaciro at least ayo ushaka ni ukuvuga ngo 20 actually kugira ngo ayo ushobora kumpereza kugira ndeke izina ryanjye umusigire ni nka miliyoni zingahe 30 ariko nk'uko Juliet abivuze abantu kudoda babifata nk'umwuga usuzuguritse singiye kubiyemeraho pe ngitangira kudoda numvaga mfite isoni
kujya kwicara ku muhanda abantu bose bakajya baza ngo uyu mukobwa se mana yanjye ngo ubu ngo waje muri ibi bintu nanjye nkumva kubera kinarangiza umwana wize fawe girls school turabaramukije turabazi urwego ntabwo baba bazi ikinyarwanda noneho akajya gufata neza akajya gufata imashini y'akadodo ariko urabizi ko nzi kudoda rya jo ntabyo nzi ndabizi uzi ukizi kudoda ibintu byose akacitse nyine ukagahuza oya si ko nahaye amahugurwa yo kudoda nisi ukajya nkudodera ariko ugenzi kudodesha ya mashini ya automatic uyu nyine hari urwego rundi y'amaguru abiri ntabwo nyizi ariko byose ni buhoro buhoro uzajya umenya n'ibindi tubashe gukorera i Kigali ukatwigisha gukorera i Kigali yatubwiye ko afite shop ariko ntabwo aba ahari mbese wowe ni mwenyewe actually ni uko mbana n'ababyeyi mba mu rugo so kugira muvinge nzi n'ahabwa bari processes ndende nyine wenda tugana no ku musozo Juliet yarakubajije ngo ese nshishikariza urubyiruko rudukurikiye ese ubudozi ni ikintu cyatunga umuntu akabaho neza miliyoni umva tugeze muri 30 actually ubudozi bwagutunga uretse n'ubudozi n'ikintu icyo ari cyo cyose ahubwo ahantu bipfira ni ugutekereza ko uzatangirira hejuru ugomba gutangirira hasi ukagira za soni nagize igihe najyaga kwicara ku muhanda ndi kudoda ukazigira wenda uterura ayo matafari cyangwa iki biragera ukagira ubwo bumenyi ukaba umu engineer cyangwa iki ariko watangiriye hasi ntabwo wazatangira hejuru ngo bishoboke ntabwo n'umuntu uzi ko no muri business iyo umuntu atangije igishoro kinini cyane akenshi birakora kuko ntabwo uba uzi utu tricks ugomba gukoresha kugira ngo uzamuke neza ubwo icyo nashishikariza urubyiruko ni ukumva ko akazi kose ari akazi keza kandi kaguteza imbere uko kaba kameze kose ni ukuzanamo udushya na new mind kugira ngo ubone ikintu uderivaringa kuri sosiyete kuko abantu bakeneye ibintu bishya ntabwo bakeneye ibintu bisanzwe byabasa bose ubwo nicyo nabashishikariza mu kintu cyose gukora innovation byamutera imbere murakoze cyane babakobwa buri munsi tujya ngo mushake uturimo tw'amaboko twahisemo no kubazanira umwana w'umukobwa mutoya ufite inzozi kandi ukora imirimo y'amaboko watangiye azero ariko akaba afite ahantu ageze rero mukura amaboko mu mifuka ibintu byo gushaka kuvuga ngo nashaka kugenda muri private jet utazi no gukora 10,000 please mujye mureba urugero Claire ndabona abaye speechless ariko soza ngegira we nibwire muri ya gift ntabwo bari bisubizeyo ni yawe nakarego nta kibazo Grace ndagushimiye cyane nimero za telefone na channel yawe baza kubibona kuri comment ya mbere baze kubireba umuntu ushaka abari hanze please muteze imbere umwana imyenda y'inaha mu Rwanda ibyo nari ngiye kuvuga urumva abantu benshi baba bambwira Claire muturangi cyane big size abantu bari hanze big size mwaguze imyambaro man urambara batanagupimye mu nda utagira ikibazo ngo mu nda hanjye ngo ni hanini arakureba we gusa mwohereza agafoto agahita kudoda nanjye yadode ni ukuri kwimana njye narwo none ari muzi ntabwo twe tuziranye biraduhamagaye bisanzwe atureba kuri YouTube bahita dukora karaga kanzu umva muteze umwana imbere please kandi ko muteze imbere niko zujya kaduha gift rero mubikore nkabikorera hari n'abantu batubwiye ngo batukemere kudusuzugura ushobora kuba wenda agasuzuguro muri iyi minsi utagafite ariko niba ushaka umwenda muteze imbere yo kataduha izindi gift agukorera iki aragusuzuguye ariko bimuciyeho Tony kuba mwemeye ko ngo dukorane ikiganiro Imana ibahe umugisha pe Imana ibahe umugisha cyane oya cyokoza nanjye kafata umwanya ngushimire vraiment merci beaucoup kandi mwemereye kuzagushakira abakiriya babiri nanjye nabeho komeza kubashaka Tipitsi Garden nakagaruka mukore subscribe share comment bye ciao